datawat kese yandi kishije urukundo rwe mama yavuze byose akiruti kikoye sanda nishimiye koye sanda mama Mada yanjye wica iyi myenda aba bana barayanduza Mana yanjye Hano umugongo ntabwo ndi bukire Mana we Uwiteka we Kuko Imana yazangiriye neza kuko nkabona umuntu uzajya umfasha iyi myenda Pasiteri se ngo abimenye nshakira umukozi ajya mfasha iyi myenda da pakanye fure nunamemo mugabo utabona ko mvunika areba iby'iyi myenda yaba abana be niye ndetse Imyenda yose urayifurirangize nange nari ndimo mbyibaza nibaza iby'iyi myenda ntabwo nagenda ntagufashije iyi myenda ntabwo nagenda ntagufashije iyi myenda rwose gabanyiriza mwaha byagenze bite ariko none gabanyiriza mwaha ko muri iyi minsi genda unkorera udushya gusa imana se cyangwa nge Ari ngari ni imana ni imana ni no kugenda ndo kora ibintu gukora ibitanga ariko mbaye se uzi ko nzi gukora ahubwo ese rafura ni rikote kanze ahubwo reka nza ndihindure ndaje gufashe pere cyuryo uburyo na ko tarada cyuya cyuya yewe ndakora ande bandande Amenya ko umugabo wanjye yatwitse ko kubura Marise Cyabintu koko Hoya ndajya mu bindi turangije akazi Jyewe buriya kuva na mbere narafuraga kugeza ubwo nabo twabanaga bumirwaga ari wajya kubyicu bibisi kandi buriya n'ikindi utazi uze nk'iyi myenda y'amabara ntabwo imyenda y'amabara nk'iyi ngiyi isa gutya bayivanga n'iy'umuka cyangwa ngo ufate cyangwa ngo ufate iy'umweru nk'iyi ngiyi nasize iyi ngiyo nta kibazo umuntu akora umuntu kandi ugomba no kumenya kufura ku myenda burya nk'aha mu maha ugenda umenya ugafata n'isabune uyishinze gutya bituma isabune idashira cyane none kwishira iryamye kwishira iryamye reba hano marise iyo ufashe isabune gutya uyishinze gutya bituma isabune idashira
urabizi Nebo giye kujya ni isabune yingerera utumaze kujinyere kuko nyine Aya iyo nyivya sabwa kugera kandi nabyo bijemo gutse Babarishye kumwenda ushobora kureba handuye ukareba ine niba ari hano hasi urabona yuko nkiyi kubera kwicara yagiye yandura hano hasi akaba ari guhera aho yivuga uteye ntonge nje n'uyu ubundi wowe nta kindi ngo nushake uhaguruka ngewe ndajya mfura uherera mwaha na guterera ushyira mu hari ahepfo erega buriya Marise nkurikije uburyo imirimo yo mu rugo ivuna nabonye atari ngombwa ngo njye ngutererana ntabwo nzajya ngutererana rwose wabonye se ko nzi no guteka nari nzi ko biriya bintu ari byiza guteka ndabizi nzi ibintu byose buriya nta kibazo wagira kadufure n'ibindi nabyo nzajya ngenda mbibona Haya abana se wabonye ubwo ndasigaye mbagufasha kubuhagira iminsi isigaye utahana kare erega Marise karame abagabo benshi bazi yuko mu buryo ngo yukoze imirimo yo mu rugo ubusuzugurwa ariko burya se byo bigana muba murimo buryo mwicaye inyimwagiye nta mugabo wo kwicara mu rugo ngo baba bahinganzwa n'abadayimoni uramenye oye cyangwa bagatangira umuntu w'umugabo ngo uba uri mu rugo nimugoroba ngo umugore aba yaramuhaye inzaratsi ibyo rero bigatuma bamwe muri bo banga ko gasuzuguro bagahitamo kuba bibereye mu kabari uzi ko mwiga imico mibi yo muri hanze buriya umugabo ufatanya n'umugore aba yararozwe aba yarariye inzara nyine niko bivugwa ubundi none se nyine ubwo si ibanga nkumene naryo aki ariko ujya ukora vuba wowe niba naje kuza kumfasha bivuze kuza no ngaho basheshe njye ngiye gufa nushake ahubwo wicara reka nkuherekeje ubu yose ngiye kwifu nkwereke ko mbishoboye uyu wawe ushyizemo uhindurije uba ugomba guhindura kugira ngo umwenda ugaragaza ko ugiye kufu wambwiye ko ntongera kuyikoraho ntiwongere igiye kukwereka gashya ahari ngo nyinyo gusa yewe ndabizi yuko imirimo ntiwakeye ndabizi yuko imirimo mu rugo nubwo abenshi babyirengagiza ariko imirimo mu rugo iravuna ariko uzi ubwo ngubwo guhera mu gitondo ufura teka ukoropa wita ku bashyitsi nanjye nza nkakubwira ngo numve ibyo kurya hagera nijoro n'indi mirimo nyine ntibagize ngo simamwizirika nubwo hari n'ababyirengagiza kandi burya barabizi ariko humura taje njya nkwereka uko imirimo ikorwa ese wageze ngo njyewe buriya hari ikibazo ngira reka da twarahingaga kera tukabaho mu rugo duhinga tukajya kwahira inka none imana yampaye iwanjye niki cyandutira se gushimisha umugore wawe nta cyandutira gushimisha umugore wawe ujye ubona ko hari igihe ngerageza se nkagusohoka arahindutse ariko byose ni yesu kirisito buriya iyo urugo rwageze mu mwana ukagera kuri kirisito ukuri rurahinduka sheri rero imana iguha umugisha pe ukuri nawe imana iguha umugisha kandi imana iguha umugisha kumfasha wananyeretse nzajya nkomeza ntabwo aranzaherera nzajya nkomeza tuzadukomeza dufatanye
kandi burya ngo abashize hamwe imana nyinira basanga nanjye nduha umutima wanjye ubuhutse umutima wanjye wishimye yesa aguha umugisha n'ukuri nanjye ndagushimira muraho hemwe waramutse sora ekuriyese mbwambura ubonye umugabo ufura komera cyane haya turafura ariko burya ubwo se kandi atwitse umugabo ufura Se ko mbona ubirakariye Sıra var mı size? Hesap yapıyorsun. Yapıyorsun. Uçurabilir miyiz? Ne olsa acı bir çadır hangi? Ako bitir ya. Ne? Ağarım bana kurdu. Kurgası. Yine bize Ariko buriya wenda wasanga atabibona kenshi wenda bigatuma ashobora kubivuga ratasora icara tuganire mama icara Ako Marcel uri kundenganya pe niba se nta mugabo ngira cyangwa nkiri umwana sinjya mbona abandi baka mbona abandi bagabo yego ra yego fite na papa Papa sindabona fura rwose. Kazi ugomba tusuku ese buko. Muzabitse. Ako Marcel. Ubwo atufatanya siko mva na ushaka kugira. Eh? Oya. Kafure. Kagira ngo nana bihinduye. Eh? Cyango uko bagiye kuguhindura tera. Ese sora. Aruze. Sawe, ubikunde nganya gusa narinje kureba mpande. Eh, baruje kundeba. Yangu enda tigira o tigano onunla kwa kumpari çivaca. Mesela ne kadar kim uzun? Herkese kuraka. Ne kim uzun? Bu kov haguruk. Haguruk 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 haguruk. Dira muruk o ni var. Herkese kumbaze kumbiyum bayu para kazı diye kumda. Mesela benim bu kumbiyani. Bu muranji jisha muranji jisha bu bayu para kazı. Ne ho o? Bu ayı mı bambu diye orayı jisha. Aho berekana nyinge mu kazi reka nge nge mu hiri oya haguruka ariko bitaba kimo dufakanye hari tara ari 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 wewe tawamo ni pa